Tugere ane. Reba ko yuzuye mwana. Do. Imitswe umugore. Umutima w'umugore kabisa. Ewa. Turakina gutya. Nagucangiye ariko. Yewe. Ntacyo urabyiga. Gira we, gira. Ese ubu ndakubwira unkorere ikira? Ko mfite amatsiko. Yewe. Hano ndakurongoye. Ndakurongoye we. Oh dore. Kina jokeri. Ana we. Dore ngwindi. Wemeye? Kaze ngutsinde undi mukino. Iyi nkurya kabiri ndaba nagiye. Kandebe. Ndebe. Yewe. Kuko biri nagutsinze. Sinzi zose wazishyize hasi. Wizeye se sha? Shansi abazungu kabisa. Wansinze mwana. N'imari. Ubuse ndagukorera iki mwana? Ubuse turizwa tubara? Yala, wapi nemeye kabisa. Yala. Ubuse ndagukorera iki mwana? Urameka. Yala, ubuse rero kwizina ry'Imana. Reba ukuntu ungana n'ukuntu. Singeze uri gutegeka nyine urameka. Ni hari ari kukugeza. Ntacyo urambana hano ugeze aho ngera ungarura. Yala, ntabwo nariye. Ese birandeba. Akundi reba kwizina ry'Imana. Ntacyo jyamo. Yala. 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 Ya. Ya. Yala. Koze nani ni kutsinda ibintu ndi bukubwire. Yala. Ariko muri tishage nuzi ibyo ndi bukubwire kiracyaga wansinze gira vuba. Gira vuba nkwereke. Yala. Yakoze ibintu ndi bukubwire bunkorere. Nimba uri bumege ukangiza mu mujyi sinzi. Ntabwo naguheka. Biretse. Kereka ninatsinda cyangwa amakaroni. Ikarusi barayicanga reba uranyibye. Oya nari kuko twabonye iturufu. Ntacyo bitwaye ninjye ubanza dore. Iravuba vuba nkwereke. Nakubitekerezaho mwana. Kuko do. Akati yose uri kuyareba we nabibonye. Narebera iki? Gira. Ubanjije kunjijisha. Akira tsinda. Yala. Kundunguruka mwana. Kandi ibisimba ishaka. Reba kwizina ry'Imana. Nuriye mwana dore ntago nari narya. Kwese bite byawe. Reba kwizina. Mwana kunyiba hano. Reba kwizina ry'Imana. Kanze nguhe nawe wirire narire. Ndi muriro ubuse ndarya wankundiye. Yala reba sha. Dorakira ntacyo. Mana amakarita ntabwo nongera kwemera kwiyakoramo. Sundi ngura cyakinara cyadukubita. Reba wallahi akose mwana ibi ni ibiki mwana uri kunkorera. Zukashize. Mwana nkuriye se. Reba we. Akose mwana ibi ni ibiki wowe. Ibi bintu ndagasike. Wandogeshije wa kintu. Ushobora no kuba ugiye kuntsinda ariko gutsinda se ubona ari iki mwana. To ndagutsinda, uze ndagutsindira ye mwana. To yose nayawe. Yala batsinze agatsimba no kuri kw'Imana. Agasimba wallahi. Yala. Gusa no bari nongeye kumya mu muheke mwana. Bari nongeye kumya mu muheke. Ndirirwa mbara. Oya. Oya mwana. Agasimba mwana. Agasimba umuntu w'umugabo. Usurane igiki mwana. Ntumbwire ngo nguheke ariko umbabarire cyane. Yakoze wada. Ukuntu kera nari nzi gukina amakarita. Noneho iyambure. Oya se mwana. Nyambure. None se ubu ngubu umuntu ushinzwe agasimba wamukorera. Nyambure se bigende gute? Woge. Ntabwo uzi ko turi mu rupangu. Ntabwo bindeba. Uzi ko nabo bari guca abantu mwana. Ntabwo bindeba. Nkuremo ishati n'ikabutura unyuze mwana umuntu w'umugabo. Reba ubwanwa mfite ubwabwo byibuze. Ntabwo bindeba. Ntabwo ibi twari twabishyize mu makarita mwana. Si wabwiye ngo dukine se ibyo guhanana. Iyambure ufate ibase hariya wicaremo. Reba ku izina ry'Imana. Ntakundi agasimba. Nkuremo mwana. Iyambure. Shaka ko nkuramo mwana. Uraza niyo mwirirwa munyi nose ntabwo bizana ibibazo. Iyambure. Nzane n'ibaze. Gusa mwana uzi ko turi mu rupangu. Ese so twakiriye. Agasimba we umuntu w'umugabo. Umunsi yantsinze sinzamukira. Uzane n'amazi. Oya azana amazi mana aho ngaho. Uzi se njyewe urimo uragutegeka azana amazi. Ariko nta munsi nagutsinze. Ntunyibaze ugiye gukina. Utiyambuye se. Reba ku izina ry'Imana. Ariko uretse mwana, uretse ariko nzabikwishyura. Reba ibahiri uwo mwana. Iyambure mwana. Ahubwo tugire vuba wenda niba dukomeza dukomeze. Nane n'isabune se. Oya, isabune si ngombwa. Iyambure kuko amazi arakugeraho. Harakonje mwana. Iyambure amazi yawe. Mwana harakonje mwana. Byuze se ntiyishyushye. Oya nta kibazo. Manura manura mwana. Manura tugire. Wajya ushyira n'umuriro. Manura. Hakuze kuri seriye mwana. Manura mwana. Hakuze mwana kuko uri seriye. Iyambure byose wicare. Ahubwo si ngo uzongera koga mu mutwe. Isabune ya 200 yose urayibase. 200. Hejuru ubugome bwawe mwana. Yakoze uri umutwa man. Uri umutwa. Man uri umutwa rw'izina ry'Imana. Dukomeze sawo. Ntabwo nakujya gukina nawe niba mama amafaranga. Nose se watangiye umukino. Ahubwo reka nigire, kanigendere. Ntabwo nazongera gukina nawe ni ukuri kw'Imana.